Yasize ubutumwa bugufi hafi y'igitanda avuga ko nta byo kongera gusubira mu makosa y'ejo hashize. Nkora ibyo iyo bigeze kuri wowe mbona ibyiza gusa, nkaho ubwonko bwanjye butoranya uburyo utuma niyumva. Wangize imbata yawe pe, sinigeze mbona umuntu utandukanye gutya. Ngaho birongeye, ubu ndi igice cyawe, uri igice cyanjye. Aho ujya ndakurikira. Sinatekereza kukwibagirwa. Nguma nibagira ko ngomba kukureka ngo wigendere, ariko iyo ndebye icyo nibuka gusa ni twembi dusomana ukwezi kwaka. Sinakwibuka ibyo kukwikuramo rero. Sinatekereza ibyo kukwikuramo. Ndongeye nanone ndatwarwa na cya kintu, nkisanga mu buriri bwe, nkasubiramo mva amakosa y'ejo hashize. Icyo nshaka kuvuga hano ni uko ntagomba kubyibagirwa, ariko mva ubanza ubwonko bwanjye butoranye uburyo atuma numva ameze, uburyo atuma niyumva. Mba numva ameze nk'ikigoryi. Dore birongeye, igice cyanjye ubu ngubu ni igice cyanjye kingize. Aho ujya aho rero nkakurikira, ndakurikira. Sinatekereza kukwibagirwa. Nguma nibagirwa ko ngomba kukureka ngo wigendere, ariko iyo ndebye icyo nibuka gusa ni twembi dusomana ukwezi kwaka. Sinakwibuka ibyo kukwikuramo. Nakwiba nkanica kugira ngo ugumane nanjye. Ntacyo ntakorera uyu musore, natanga n'igiceri cyanjye cya nyuma ngo mugumanire ijoro. Nakorera byose uriya musore pe, nakwiba nkanica kugira ngo ugumane nanjye. Ntacyo ntakorera uyu musore, natanga n'igiceri cyanjye cya nyuma ngo mugumanire ijoro. Nakorera byose uriya musore. Sinatekereza rero ibyo kumwibagirwa. Sinakwibagirwa ukuntu unyitwaraho. Iyo ndebye gusa icyo nibuka ni twembi dusomana ukwezi kwaka. Sinakwibuka ibyo kumwikuramo. Iyo ndeba icyo nibuka gusa ni twembi dusomana ukwezi kwaka. Sinakwibuka ibyo kumwikuramo.